Yesu ashimwe cyane mwene data ndakwakiriye kandi ndagusuhuje mu izina rya Yesu Kristo. Uyu mwanya wacu Youth Time Revival twongeye gushimira Imana iduhaye kandi twemereye ko tuganira ijambo ryayo. Reka dusome ijambo ry'Imana mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa igice cyaho cya mbere n'umurongo wa kane. Hari amagambo avuze ngo nuko abateranyiriza hamwe abategeka kutava i Yerusalemu atahubwo murindira ibyo data yasezeranije ibyo nababwiye. Yesu ashimwe cyane. Hanyuma umurongo wa munani haranditse ngo icyakora muzahabwa imbaraga umwuka wera n'abamanukira ngo kandi muzaba abagabo bo kuma mu Yerusalemu ni Yudaya yose ni Samariya no kugeza ku mpera y'isi. Uyu munsi tugiye kuvugana kandi Imana yifuje ko tumenya ibintu by'ingenzi bikomeye bikeneye kubaho mu buzima bwacu kugira ngo umwuzuro w'imbaraga z'ububyutse ukorere mu mibereho yacu. Mwene data bibuze uri mu rugendo rwo gutekereza ububyutse uburi kure cyane y'ububyutse. Ni ibintu byinshi bigera mu 10 byagufasha guhura n'ububyutse. Tugomba kubyumva, tugomba kubisengeramo, tugomba kubyizereramo Imana ko yiteguye kubiduheramo ububyutse. Icya mbere ni umwuka wera. Iyo uvuze ububyutse ugakuramo umwuka wera ntabwo ibyo bintu biba byuzuye. Ndashaka kukubwira ngo niba utarabatizwa mu mwuka wera, ndashaka kukubwira ngo niba utarahabwa umubatizo w'umwuka, umwuka wera umukristo wese aramugira. Umukristo yizezwa Kristo no ko presence y'umwuka wera imuzaho ikamuganiriza agatsindwa akemera intege nke ze akemera amaraso ya Yesu akayizera hanyuma agatsindishirizwa akaba umwana w'Imana. Ariko step ya kabiri yitwa kubatiza mu mwuka wera ni ingenzi cyane. Yesu ashimwe cyane. Ndashaka kukubwira ngo Imana iri kutubwira ngo step ya kabiri yitwa kubatizwa mu mwuka wera ni ingenzi cyane. Step ya mbere ni uguhamagara ugahura na Yesu uri mu misoro akakubwira nkurikira, ukamukurikira, ukamwizera, ukamumenya, ukanabatizwa. Ariko step ya kabiri Yesu arakubwira ngo mugende musenge mutegereze guhabwa umwuka wera kugira ngo muhabwe ubushobozi n'imbaraga zo gukora ibyo nshaka kandi mukabikora mu buryo nshaka. Reka nkubwire, revival ni imibereho y'abantu bamaze gusenderezwa imbaraga z'umwuka wera. Yesu ashimwe cyane. Umwuka wera n'ububyutse ni ibintu bibiri bigendana cy'ingenzi kurusha ibindi kandi kurusha byose shaka umwuka wera. Ngo baragenda ngo arababwira ngo muzamwicyakora ni muhabwa izi mbaraga muzaba abagabo nyabagabo bo kumamya. Iyi si ikeneye abakobwa n'abahungu ijuru rireba rikavuga ngo bariya ni abagabo nyabagabo. Mwene data ngombwa kurusha ibindi umwuka wera. Intambwe ikomeye cyane ku mu agenti w'ububyutse Imana wowe ishyizemo iki cyifuzo cyo gutegereza ku bubyutse ukwiriye gutera kandi nta gushidikanya ukagira umwete wo kumva Imana ni gushaka umwuka wera. Umwuka wera azagushoboza kubaho ubu buzima bwa revival bw'ububyutse. Intambwe ya kabiri turabona ijambo ry'Imana mu byakozwe n'intumwa igice cya 3:19 ngo nuko mwihane muhindu ukire ibyaha byanyu bihanagurwe ngo iminsi yo guhemburwa ibone uko iza ituruka ku mwami Imana. Imana ishimwe cyane. Mwene data amakuru meza ngufitiye nuko ubwo uri mu rugendo rwo gutekereza ku byose ubuzima bwo kwezwa ni ngombwa cyane. Ubuzima bwo kwezwa ni ngombwa cyane. Hari ukwezwa ibyaha n'amaraso ya Yesu akaguhanaguraho ibyaha hanyuma ugahabwa imbaraga z'umwuka wera ukabaturwa mu byaha amaraso akakweza imbaraga zikagufasha gutsinda ibyaha bikava mu buzima bwawe ukava mu bubata bw'ibyakugize imbata. Ibyo bikorwa n'imbaraga z'umwuka wera. Amaraso yo arakuhagira akakweza ariko imbaraga z'umwuka wera zikagushoboza kuva mu bubata bw'ibyaha. Nukongere kubikora ukundi. Hanyuma kwezwa kukari ubuzima rero n'imibereho by'abantu bamaze kwakira ububyutse bamaze kwizera kubaho k'ububyutse mu buzima bwabo. Reka nkubwire, Yesu ashimwe cyane. Kwezwa ugeraho Imana igusaka ibyaha rwose ikabyeza muri wowe ariko kuko ubuzima bwo kwezwa burenze ibyaha. Ubuzima bwo kwezwa Imana iza kweza agenda yawe kwa kundi upanga iminsi upanga amaprograme yawe. Imana iza ubishuti n'Imana ukabaho ubuzima bwo kwezwa. Yesu ashimwe cyane. Hari igihe umuntu Imana imubwira ngo ndashaka ko wezwa akisaka ibyaha muri wakabibura ariko kwezwa kuko birenze ibyaha. Imana igishaka no kuza kwezwa mu gihe cyawe uko ukoresha igihe kubera ko twabonye ko ububyutse ntabwo ari event, ububyutse ni imibereho y'abakijijwe.
ububyutse ni ubuzima bwa buri munsi abakijijwe babaho amatabaza yabo yaka ububyutse ni ubuzima abakijijwe babaho bahora bakanuye amaso yabo ari maso Yesu yagiye ati muhore mukenye amatabaza yanyu ahore yaka Yesu ashimwe cyane ububyutse ni ubuzima bwo gukenyera kuba maso ni ubuzima bwo gukenyera imyambaro umwami aguhaye kwambara Yesu ashimwe cyane maze ugakora ibyo Imana ishaka gukora mu gihe cyayo so ubu buzima bwo kwezwa burenze ibyaha ahubwo Imana iza no kweza agenda yawe wakunda ukora akazi kwawe Imana iza mu kazi kawe ikwereka ukuntu ugakora ijambo kwezwa Imana iza muri programa y'umunsi wawe ikakwereka ibyo urabanza n'ibirakurikira ikeza agenda yawe Imana iza muri garderobe yawe Yesu ashimwe cyane kubera ko iziko ni mugoroba imvura iragwa igatangira kukuyobora igatangira Imana iza gushyira buri kantu kose ku murongo mu buzima bwawe ubu nibwo buzima bwo kwezwa abana b'Imana bamaze kwakira ububyutse babamo baho ubuzima bwo kwezwa Uri gusenga usaba Imana ububyutse Imana ikukubwira ngo ububyutse dore ukuntu ububyutse bwinjira mu buzima bwawe batizwa mu mwuka wera shaka umubatizo mwuka wera kabiri baho ubuzima bwo kwezwa bibiri by'ingenzi Imana itangire kandi uyu mushinga wo kubigira ngo bikorere mu buzima bwawe bihindura ubuzima bwawe habwa umugisha umunsi w'umugisha youth time revival urubyiruko ni igihe cy'ububyutse ububyutse burashoboka Imana yarabutwijeje kandi izabuduha Imana ikugirire neza mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu amen